madamu waze nimba uri madamu nimba uri ningirwa mukobwa nimba uri nuwagumiwe cyangwa heze kwishiga ntago mbizi niko reka mbanze nkubaze musaza watera umwana wanjye nda habe wowe nibura no kuza no kureba uwo mwana wavutse madamu kugira inama ntabwo ari uko basaba niba ushaka gusaba jya mu masoko cyangwa mu nzira nyabagendwa abasi n'abagenzi bagufungurire nta soni muco wo gusaba waracitse nta nubwo ninjiye muri alimentation nzi yuko ari mwebwe bahana ngize ngo nsokera muri alimentation n'icuruza uri kunyumva ngize ngo soka ntabwo ari wani kubwira soka umvire hano reka rero nkubwire mbere umbwira se umbwire wigeze ubona ntera inda njyewe reka rero nkubwire uri kunyumva vumvura vuba ugende uzamwifuza utakimubonye bizabagaruka uriya mwana mumutaye mubona ari uruhinja rungana kuriya ariko hari igihe uzamwifuza umwifuze no mu muryango mumwifuza kandi ibyo njyanye byiwawe umva toka sifaka ntuzongere no kugaruka hano toka niba nawe yabonye uyimutera umugore sekanye amakuru ya sheri wawe Ndahiro mushiki wawe sinari namurangiye umugabo mwiza umusore mwiza rwose ushaka kuba yarangiza akamwana ariko mama nawe uzi ko usekeje uzi muri iki gihe hari umubyeyi ugiye yitiramo umwana oya ntabwo bikiba ibyo ratakanye umunsi natazagaruka uzabigenza ute ntuzaba umwari se atagaruka nzapfakaye nkuko nabapfakaye ye ndakumva agasuzuguro kishinze kumva agasuzuguro kawe wawe agasuzuguro kawe wawe uzinda uramaze ntabwo nari nzi ko mwaza kunsura surprise oya mwana wanjye ndagukunda nuko ari we wanze kugira ngo tubane nibura dore niwe mba ndokoye hongekanya n'ibintu yankoreye n'ukuntu yankoresheje isoni ariko mama Ndahiro azagaruka kandi azabana na Kanyana bazagaruka kandi bazabana bafitanye isezerano rikomeye oya reka tubiveho ibyo ngibyo icyo nashakaga rero cyangenza kandi kugira ngo nkubwire kandi ntumpakaniye mama wajya gupfa ntabwo yakubwiye ko ndi nyina wa Kanyana uvuze mama ni urupfu rwe uriya mama wawe yapfuye ngewe ndwaye imeze nabi cyane yaragiye kunzanira se wa Kanyana bageze mu nzira gukora impanuka papa yahise apfa ariko mama wawe ahita ajya mu bitaro ararwara yaharwariye deja n'igihe kinini wenda nk'amezi hafi nk'atatu yampfiriye mu maboko arikubwiye ko ari wamurwaje mama yarabimbwiraga akambwira ko uri inshuti nziza akambwira ko wari unamurwaje arambwira ngo nzajye nkuba yego gusa mama yari gukira sinzi ikintu cyamwiciye kwa muganga simbizi gusa njyewe nakoze icyo nakagombye mujyana kwa muganga ndamurwaza kubera ko yari murumuna wanjye
ahubwo rero mama ni ukuri murakoze cyane aya yose ego ko iyo mbwa se ni kure ahantu mama atari arahabaye oya nta kibazo rwose rero reka ngende urabizi ko murwa ari ngewe uri murutu sibyo ngaho rero reka ngende sibyo rero ntabwo muherekeje harya kubera urwaye impuza ako kaguru ngo waratsikiye ejo naratsikiye bayi urakoze ndagukunda rwose kandi urabizi murakoze cyane ni wese ko ari wishe mama wa mugome we ngira impfubyi ndi umwana w'ikinege uraza kunshukisha amafaranga Kamari urambwira mbakama ya miti yose mwakoresha yanze gukora ndi mushiki wawe wamfashije ko urabizi ko ntakwemera kuba impumyi ahubwo nari nzi ko ya miti twashizemo yagize icyo ikora mwese bazi ko nta n'amafaranga mfite se ngo njye kugura umuti ubu ndakora iki ngo ayo maso udahuma nanuka ko kugiko cyose ariwo gitanze mama ko batsize byinshi uriya mugore wakwishe akuzize ubusa nzaruhuka mugejeje mu butabera aryozwe ibyaha byose yakoze nzagerageza nkoresha ubwenge bwose mwikundishwa nawe mukundire n'abana urashaka iki mu ishakoshi yanjye mama nashakaga amafaranga ngo njye kugura akanyana waramubyaye kujya mu rusenda ni ukuvuga ngo amaso ahita apfa cyangwa ari kwirwaza kuyoyo gukora niwe wari ugiye kugira ngo uyatware ntanabizi ariko reka mbanze ngo uzavamo umugabo kuko mvuge ngo dore umusore nabyara mama akanyana ni mushiki wawe utongera kubivuga fata ishakoshi na ariko kwita siba aho ngaho vuba dore ukuntu rumeze mu rugo rye imucucu gusa vamo agasima ni kubuzanye kasi urabona umuntu yakubakije akazabona umubyizi ko genda wiruka uzane indi bazanira buze
umuntu ubyibushye nkawe ntabwo nabishobora. ntabwo rishobora se waje kuzaba akazi utakazi. Oya itahire dore ubu ni saa sita itahire uzajya gukora akazi ko mu rugo niko gushobora. ubuse iriwe uri kunandi endakira genda vira mu kazi genda uzajya gukora akazi ko mu rugo niko gushobora. genda wese wowe wabasha kumara kigendere rwose. ndajya nkora imirimo ivunanye gutya uraho wicaye mu mitungo ya data hasoni aho kugira ngo umpe imitungo ngo ungabanyirizeho bikeya basi ngo umpe igishoro njya gucuruza nk'abandi bana ukirwa wicaye aho ngaho nta n'icyo ukunda. ninjye waguteye imyangaro yose wagiye kubwira umugabo wawe akaguhereza igishoro cyangwa ukajya gucuruza na mushiki we ntafite alimentation cyangwa ukazajya useka abagabo bakinjira ntuseka neza. njye ndindayirirwa ushigikira abahisi n'abagenzi mama reka nkubwize ukuri biraza gusubirwamo niba udashaka kumpereza amafaranga ngo ngere ncuruza njye nawe turahangana ibi byose ni ibya data. mva imbere uri kunukira ibyo bipondo genda so nijya waguteje imyangaro wagiye kubwira ndahiro ko ari wowe waguteje imyangaro. ese ko ndakabibura amaherezo azaba yawe urangije kuruka wineri sesemi erega mama ugomba kubyakira ibyabaye byarabaye kandi ntacyo nahindura. nakubwira ngo kino cyane ukijyane kwa mushiki wa ndahiro warangiza ukiyangira se ndahiro yahita aboneka ukijyanyeyo. erega mama ndahiro abaye ahari yaba yarigaragaje kera kuko ndahiro arankunda ntiyaba atamfite ikindi kandi ntabwo wakwishimira kuba watabona umwana we. ntabwo uzi abahungu iyo yamaze kukurunguruka akaba yamaze gushaka icyo yagushakagaho ahita yigendera uri kunyuma none ngo ndahira azaza ryarse ubu se yaciye igihe kingana gute ngo azaza reka mubwire kuko Imana umva uzubirwa mu buzima bwawe. ndabizi aho ari hose ari kuntekereza kandi mfite icyizere ko azagaruka tukabana. urabizi mva imbere udatuma mva imbere siha amakuru. Yesu ashimwe. Iminsi myinshi. Ego usigaye wambara nk'abahanzi. Ntabwo ari ukwambara nk'abahanzi ni gutya hanze bambara. Hajya muri miliyoneri. Ubu niko basigaye banyita. Tugendera bajya kunsura bambaye kugura fanta mfite n'abandi bashyitsi. Sha nta kugusura. Ndi kwihuta ndi kujya hano haruguru mu nce zo kwa Kanyana. Ahubwo se nari nakubwiye ko yanyanze. Yarakwanze. Kanyana yaranyanze disi. Sha n'ukuntu namutegereje nacyagiye tukigana na n'ubu. Kanyana akunda Ndahiro. Inde Ndahiro? Kanyana akunda Ndahiro. Yaramwanza mu maraso no mu magufa ye no mu misokoro habamo Ndahiro. Asinzira cyakitwa Ndahiro. Ntabwo Kanyana nyine reka mbyihanganire nta kundi. Nyine Imana izakwihera undi mukobwa mwiza ugukunda ariko Kanyana n'uwa Ndahiro mwihorere ngo reka ngenda nsanga Sha reka nkureke buriya turi kumwe nta kibazo. reka mubwire igihe kirageze kujya gutajya guca inshuro niba usinagura urare ariko mama nzagenda gute n'umwana amavuta ndagura umunsi umwe akabaye amaze urimo urasiga amavuta umunsi umwe fatwa ninusa n'ibikweto bye ni
ndebera di neza ibiryo uri kurya wabihashye wabihashyira rwose iki cyane wazagitera ukagishyira mushiki wawe ye arasira iki yakuri kuzamutera ukamujyana ukamushyira mushiki